Ndabasuje mwese mwahise gukurikira BTN kuri mugoroba uyu n'umwanya makuru hagiye garuka ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Manyagiro inka y'umuturage yabyaye umutavu ufite ishusho y'ingurube naho mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo abahatuye baravuga ko bafite ikinzara bitewe n'uko ngo n'ibyo kurya bari guhabwa ari bike hanze y'u Rwanda Afrika y'Epfo yakiriye 12 miliyoni za mbere z'urukingo rwa COVID-19. Reka mbaye ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda amakuru reka tuhere kukubaho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwahamagaje Murenzi Daniel uyobora Diaspora Nyarwanda washinjwe gukoresha nabi umutungo wakusanyijwe mu mushinga wiswe Inzozi Hill Estate wo kubaka inzu z'icyitegererezo za miliyari zigera kuri ebyiri y'amafaranga y'u Rwanda I Nyamirambo mu mujyi wa Kigali uyu mushinga ukaba warahe wateguwe ku rwego rw'aba diaspora bava mu bihugu byo hanze nyuma ho ngo baje kwanzura gufungurira amarembo abandi banyarwanda baba hanze n'ab'imbere mu gihugu uyu mushinga ukaba waratangiriye Yarusha mabaza gufungurira amarembo abandi ba diaspora baba hanze ndetse bafungura amarembo n'abandi baturage baba hano imbere mu gihugu ku ikubitiro abanyarwanda bagera kuri 270 nibo binjiye muri uwo mushinga aho buri wese ngo yatanze miliyoni enye n'800,000 y'amafaranga y'u Rwanda yo kugura ikibanza bagatanga kandi amafaranga ijana y'amadolari ya Amerika ngo yo kuba umunyamuryango muri uwo mushinga n'andi agera ku 150,000 yo kugura icyangombwa cy'ubutaka n'ibihumbi 10 amafaranga y'u Rwanda yo guha uzajya akurikirana uwo mushinga nyuma ngo yo gukusanya ubushobozi haguzwe ikibanza mu kagari ka Gasharu mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge ndetse abaturage bari bahatuye bahabwa ingurane ku mpamvu y'icyo gikorwa cyemejwe nk'ikigamije inyungu rusange kuri ubu nyuma y'imyaka 5 bamwe mu bashyize amafaranga muri uyu mushinga bareze Murenzi Daniel uyobora Diaspora Nyarwanda bamushinja gukoresha nabi ngo umutungo wabo aya makuru yanemejwe kandi n'umuvugizi w'umusigire urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry watangaje ko ngo uru rwego rwakiriye ikirego cy'abamwe muri abo banyarwanda bavuga ko ngo amafaranga batanze kugeza kuri ubu ngo bayobewe aho yagiye RIB yakiriye ikirego ngo iragikurikirana inakora iperereza ibaza impande zombi ndetse Murenzi yarahamagawe kugira ngo azabazwe kuri iki kibazo ikirego ngo cyinjwemo n'inzego z'ubutabera nyuma y'impuruza yatangijwe n'uwitwa Dr. Joseph Ryarasa nkuru nziza abinyujije ku rukuta rwa Twitter aho yagize ati kuri Murenzi Daniel umuyobozi wa Diaspora Nyarwanda ku isi abanyarwanda 270 baba mu Rwanda nawo mu mahanga twakusanyije arenga miliyari ebyiri y'amafaranga y'u Rwanda yo kubaka inzu z'icyitegererezo muri Nyamirambo kugeza ubu ntiturabona inzu cyangwa ubutaka byashoboka ko dusubizwa amafaranga yacu Murenzi Daniel ngo yahise hamusubiza ko hashyizweho komite iri kunoza ibijyanye n'amategeko ndetse ngo bizatangarizwa abanyamuryango mu minsi ya vuba amahari ngo yabonetse muri uyu mushinga hashingiye hanini ku kuba ngo Murenzi yarahuwandikishije ku mazina ye nyamara we akavuga ko ngo byakozwe mu buryo bwemeranyijweho n'abagize uwo mushinga kuko ngo umuryango uhuriyemo abatanze amafaranga muri uwo mushinga nta buzima gatozi ufite Murenzi avuga ko ngo mu gukemura ikibazo hashyizweho komite ishyiraho ubuzima gatozi ndetse bigeze ku rwego rwiza ubuyobozi bw'ubutaka mu karere ka Nyarugenge buvuga ko ngo ibijyanye no kubaho ubutaka bwanditswe ku muntu runaka bigenwa n'abanyamuryango ni mu gihe kandi abanyamuryango bo bakomeje kugaragaza ko batazi aho amafaranga yabo yagiye umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingisa Frida kuri iki kibazo we akaherutse gutangaza ko ngo iki kibazo cy'abanyarwanda bashyize amafaranga yabo mu mushinga wa Inzozi Hill Estate kuri ubu ngo kiri gukurikiranwa kugira ngo barebe aho kigeze kugira ngo babashe kuba babona amafaranga yabo cyangwa ngo babe babona ayo mazu nk'uko bari batanze amafaranga kugira ngo batangire kubakisha amazu hano mu mujyi wa Kigali kugeza kuri ubu uyu Murenzi Daniel akaba yitabye kugira ngo abashe gusobanura ibijyanye n'uyu mushinga naho ayo mafaranga ari kugeza kuri ubu mu yandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Manyagiro aho inka y'umusaza witwa
ndikuye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yabyayeho umutavu ufite ishusho y'ingurube. Nibisanzwe ko ngo umuntu cyangwa ikintu gishobora kubyara ikidafitanye isano nacyo, gusa ngo hari ubwo bishobora kubaho ku kigero cya 90% bitewe n'uburwayi bwabaye kuri nyina. Iyi nka ngo yabyaye ifite amezi 5 ariko yari yaratangiye kugaragaza ibimenyetso by'uburwayi ari nabwo ngo bwatumye ibyariye kitaragera. Umuvuzi w'amatungo witwa Gabiro Eric akaba ngo wari na wabyaje iyi nka, akaba yavuze ko kubyara inyana imeze gutyo byatewe no kuba iyi nka yari yarwaye indwara y'amakore, bituma iyari iri mu nda ngo igira ibibazo. Kugeza ubu iyi mbyeyi imeze neza, igiye gukurikiranwa n'abaganga ngo ivurwe indwara yari ifite n'izindi ngaruka zaba ngo zayigezeho mu kubyara uyu mutavu umeze nk'ingurube. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali, imiryango isaga 3400 mu murenge wa Kimisagara ni mu karere ka Nyarugenge niyo imaze gushyikirizwa ibyo kurya muri iki gihe cya gahunda ya guma mu rugo. Ubuyobozi bukaba buvuga ko ngo haramutse hongerewe iminsi ya guma mu rugo nta mpungenge bagira kuko ngo bafite ibyo kuzafasha abaturage. Imiryango 1773 mu bice bitandukanye by'umurenge wa Kimisagara niyo yashyikirijwe ibyo kurya birimo ibishyimbo ndetse n'akawunga. Ibi byatumye tunyarukira kuri site yo mu murenge wa Kimisagara ahakusanyirizwaga bino biryo banabishyira mu mifuka kugira ngo bishyikirizwe ababigenewe. Aho iyi mirimo irimo gukorwa n'urubyiruko rw'abakorera bushake. Aha uhagarariye urubyiruko rw'abakorera bushake muri uyu murenge wa Kimisagara aratanga ishusho y'uko barimo gutanga ibi biryo n'ikirimo kugenderwaho. Nitwa Sibomana Iraguha Jackson, nkaba ndi Vice Coordinator wa Youth Volunteers mu murenge wa Kimisagara. Nkaba ari njye ndi gufasha urubyiruko rwo gutanga ibiryo hano mu rwego rwa coordination ndetse n'ibiryo ku buryo bigera kuri site neza. Ibiro turi gutanga ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, turi gutanga ku bishyimbo, dufitemo item ebyiri, dufitemo ibishyimbo n'akawunga. Ibishyimbo turi gutanga ibiro 2.8, tugatanga ubwo ni ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, twongera tugatanga dukurikije kuri muryango ufite abantu 3, 4, 5, tukabaha naho ibishyimbo ibiro 7, kongera afite umuryango w'abantu 6 kuzamura twabiye ibiro 12 n'ibice 5. Nayo ngo turi gutanga kuri buri muryango. Ntabashobora guhumiriza bikaba byacu iruhande. Oya, turabicunga cyane. Niba mwarebye neza ku modoka, dufite abantu bari gukoresha imodoka, z'abana 3 bagenda bacunga ko ibiryo bijyamo koko ari byo twateganyije. Kuko dufite amaliste, niba dufite abantu 20, imiryango 20, ubwo iyo modoka ibihagaze abana 2 harubara n'uzana ibiryo kugira ngo bya biryo hatagira n'ibica ku ruhande kubera ko wa mwana ashonje agashaka kubicisha mu nzira y'ubusamo. Turi kubireba cyane dukurikije n'umubare dufite. Mutangira sanga mugasanga? Dutangira saa moya za mu gitondo niho tugeze hano, ariko cyo gusozaho dusoza ibiryo birangiye. Ariko iyo tubonye ibiryo bigihari kandi tugomba kubitanga umunsi kuri cyo bikibe tubanye byinshi, turangiza saa 2 tugataha. Bamwe mu bakuru b'amasibo baje gukurikirana ibiryo bigomba gushyikirizwa abaturage bahagarariye bavuga ko ari akanyamuneza kuri bo ngo dore ko bamwe mu baturage babo bataherukaga no kwatsa imbabura. Ajya bavuga ngo nta muntu uterwa yiteguye. Ubwo rero byaradutunguye kuba twarongeye gusubira mu rugo, ariko nyine ubwo twarabyakiriye n'abandi sibo kugira ngo tugume mu rugo ni ukubera iki cyorezo nyine. Babyumva nawe. Ibyo murimo guhabwa murabona birashobora kubatuma igihe kingana iki bakemura iki? Ni ukuri bije tubabaye cyane kandi abaturage bari kubyishimira kuko bari bamaze gusonza birumvikana. None ubu bwo bamaze kubibaha bari kwishima rwose yuko biri kubageraho neza. Ibyo abanditswe nyine biri kugeraho rwose bari kubyishimira bati twari dushonje none biratwunganiye biradufashe. Hari abari batangiye kubyirirwa cyangwa kuburara? Iyo byari bari bahari pe. Bari bahari. Urugero rw'uwabwirirwaga se. Tuvuge nk'abamotari. Urabyumva niba yatwaraga moto y'abandi yaverisaga. Sibyo? None kuva yaverisaga rero hari uwo byagiye bitungura bigasanga yamaze kuverisa nta yandi ku ruhande asigaranye. Ubwo rero bari kwishimira ibi biryo barimo guhabwa rwose. Kuri tere nta kindi dukora, tufata imodoka tukabipakira bakaduha urubyiruko rubishinzwe tukazamukana narwo
twarangiza tuzamukana narwo tukagera kuri tere mu mudugudu tukabishyira kuri biro kuri tarasi ya biro yacu urubyiruko rukazaza rufata liste rugasoma rukajyana n'umutwara sibo buri muntu bamugereza mu rugo aho atuye nuko tubitanga kandi mu by'ukuri nk'umuntu ufite umuryango guhera ku bantu batandatu kuzamura arafata ibiro 25 bya kawunga arafata ibishyimbo ibiro 14 n'igice ufite umuryango wa batatu batanu arafata ibiro biri hejuru ya 12 mvuga ngo birahagije umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Kimisagara havuga uzigasharire avuga ko nubwo iyi gahunda yaguma mu rugo abaturage biteze ibyemezo by'inama y'abaministri ko bashobora gukomererwa cyangwa se akaba hakongerwa iminsi ngo ko nta mpungenge kuko abaturage bashobora kwicwa n'inzara dore icyo ashingiraho na n'imiryango yatoranijwe ku rwego rwa buri sibo noneho amarisa kusanga ku rwego rw'umudugudu natwe turakusanya ku rwego rw'umurenge tumaze kuyagenzura ndetse na komite z'imidugudu zarangije kuyagenzura ndetse n'inama y'umutekano ku rwego rwa kagari n'umurenge turasuzuma ngo turebe niba koko abo tugiye guha bujuje ibisabwa ubwo ngo niba abandi batari muri ya mirimo yakomorewe iri ikora abo rero nibo turi guha ubu ngubu muri uyu murenge wacu tukaba tugiye tukaba twahaye abaturage bangana n'igihumbi n'ijana na 173 biyongera kuri faze ya mbere twari twahaye 2241 nubwo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bitaraterana ibisubizo bica amarenga ko ibyumweru bishobora kuza kongerwa biraterwa n'ubushishozi bw'abagize inama y'abaminisitiri ubwo byo ntitwamenye ko biza kuba bimeze ariko dukurikije nanone ko byari bimeze ejo bundi ubwo bapimaga mu midugudu urabizi ko ejo bundi duheruka gukora hakaheruka gukorwa ubushakashatsi ngo ariko iki icyorezo gihagaze ikigaragara nuko n'ubundi ubwandu bukiri hejuru rero ntago byabitunguranye abantu baramutse basanze ko abantu bakomeza kujya muri lockdown kugira ngo tugabanye bwa bwandu abantu badakomeza kwanduza baramutse bongereho ibindi by'umweru hari bukurikije uko depo ihagaze hari uko imiryango nayo yabisigaye isa nk'iyifashije ishobora kuzagira ikibona ndetse n'abo ngabo bashobora kuzabashirirwa bakaba bakongerwa ikiriho nuko nk'ubu ngubu abantu twahaye urumva n'imisi 14 urumva turacyafite ibyumweru bibiri imbere hafi nimbumva n'imisi ibyumweru bibiri nabari twari twahaye ubushize ni mu cyumweru gishize nabo turacyafite hafi icyumweru n'igice rero abo bandi ntekereza ko nabo bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza nabo twabakwitabwaho kuko nk'uko inzego nkuru z'igihugu zabitugaragarije nuko ubushobozi bwo burahari bwo kwita kuri abaturage bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza iki ni igikorwa kirimo gukorwa mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali cyo gushyikiriza abaturage ibiryo mu gihe umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe abaturage bo mu bice bitandukanye byo mu nkengero z'umujyi bavuga ko nabo bashakiraga ubuzima muri Kigali ngo kuri ubu ngubu imbabura bazimanitse bakaba basaba ko nabo iyi gahunda yo gutanga ibiribwa ku baturage bakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 nabo yakabaye ibageraho BTN TV mu murenge wa Kimisagara wo mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valence Papi aho ni mu karere ka Nyarugenge aho baturage bashimira ibyo bahawe ko bihagije kandi bigiye kubafasha muri iki gihe mu gihe mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo ho abaturage bavuga ko bafite ikibazo cy'inzara bitewe nuko ngo bari guhabwa ibidahagije ndacumbitse mu kuba ncumbitse ngira giye kubwira wishyure ngo nanyandike badukize muri guma mu rugo aravone muri iyo sante ari naho ngaho ese namwe esanse mfite icyo ukabyara mfite abana batanu nanjye n'umudamu mu by'ukuri namwe ese ndaga esanse ndayikura hehe ese ubu ntayizana ntabwo ndakwandika ese andenga yandika nyiri inzu ari hano ari nguyu bararikora njye ntabwo mbeshya njyewe baratanze ubushize baratwimye nta kintu baduhaye hari abo bahaye n'abo batahaye ubushize baranditse turabapanga barenga barindwi banditse nyir'inzu wenyine nawe ari hano yarafashe nahise nabwo aje gufata mu bana batanu mfite nageze mu gatsata iriya nyabugabo kwikorera imizigo
barambuze ndagaruka nyenera mu gipangu abahamo nk'abantu barindwi bakabarura nyir'igipangu wenyine akabaribo bahibiriye mbonye ari dukeya kuko batanze ibintu bitahwa n'abantu batanu cyangwa batandatu ingwe eshanu ntabwo zakwirwa ushatse wanareba ibiryo baduhaye mu isi kandi urumvise ibo n'abantu icumi ushatse wareba imifuka iri kuza bose ni dukeya barangije kuduha n'umunyesibo wanjye turi kumwe ahubwo sinzi aho biri gupfira kugira ngo batange duke kandi twese tugomba kujya iyi nzara yatwishe twashonje reba ahubwo turabyigana ahubwo korona niba ariyo kibazo reba abantu bari kubyigana kubera inzara hagomba kureba ukuntu badufasha niba ari ngombwa tugaha ibiryo biduhagije ntabwo bihagije ashingira ko ari bikeya ubwo numva uri umuntu ufite umuryango wenda abana abantu batanu wari usanzwe upagasa nta kibazo cya kiri mu rugo ukaba wicaye mu rugo icyumweru bakaguha ibiro bibiri by'ifu ni umunsi umwe nawe urabyumva ejo nyine ukomeza ubundi buzima ntabwo wabimenya kuko bari kuzana ibiryo bike bidahagije abaturage nk'ibisigo bazanye nk'ibintu byarya abantu barindwi bonyine ni umubyeyi w'abana batandatu n'umugabo turi abantu umunani babitanze inshuro ya kabiri nta n'umunsi y'umukene arabona cyangwa yakawumva nta kazi ngiye n'umugabo nta kazi agira n'umuri cya gihe cyashize n'amata y'abana sinigeze mbonaho n'agakombe na kamwe nge mfite ikibazo cy'inzara kuva ibiryo babitanga ntabwo barabimba umugabo wanjye ni umuyede nta kintu agikora nta kazi afite ni ukwirirwa mu rugo bagatanga ibiryo ntibanyandike nkajya aho babitanga ngo ndateza satani ngiye kuvuga yuko mfite ikibazo cy'inzara umwana ari kundirana ntacyo kumuha mutange inama batere ko twigiye mu kazi kacu baragahagaritse ubu nawe wembwa rero baratuzaniye inyungu z'ibintu kawunga nawe harafata abantu bamwe abandi bakagira none bafashe mbere ngo baragabana nawe ari bufate ibuze ndetse yo urebye ntabwo bihagije ariko tubitanga uko natwe twabibonye abaturage bamwe bavanga ntabyo babaha ariko ntabwo umunyesibo yatanga ibyo atabonye kandi ngewe naburaye nabwiwe nta n'ubu sindi kuri lisiti y'abafata ibiryo mugomba kuturengera rero niba mudashaka ko inzara itumara mugomba kuturenganura irabahitana benshi cyane ahubwo inzara itumereye nabi cyane bamwe bavuga yuko mubandika abandi ntimubandike ibyo bintu bihagaze bite nibyo icyo cyo kirahari hari ukuntu twandika abantu ariko twagera kuri tere ugasanga ibiryo imibare twanditse bakaduha ati ntimuyigabanye ntabwo rero wafata abantu wenda mu isibo mirongo ine bakugaha abantu icumi ngo babandi mirongo itatu nabo ubone ibyo bahaye mugabanya mushingiye ku gihe dushingira ku bantu tubona ushobora kubagezayo ugakuraho umupanga we ku rutonde ugasigazaho nyirinzu icyo kirahari umupanga we ashobora kuba afite ubushobozi burenze n'ubwa nyiri uwo akodesha ariko ubu ngubu rero ibyo kurya tubitanze kabiri ariko ibyo byose turagerageza gusaranganya abantu uko bishoboka kubera iki izo nshuro ebyiri mumaze gutanga hano utari yabibona na rimwe aha impamvu inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge bakazirika neza sharupante zigakomera bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa Turashize papa Sam mama sa ni ukuri nawe uru rubanza rwagutsinda si wowe watekesheje iki kirungo cya sante ni ukuri rwose mujye mwihanganira abantu ikirungo asante wowe ugiye guteka inyama ibishyimbo imboga ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4962 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Alarms Show. Ngaho abasirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop ni usanga za ntebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka uwakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyo nzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane. Ntimwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwensitara ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima, Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo. Ni job invite. Jya kuri internet wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0788 534 6666 cyangwa 0733 391 9068. Job invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Twerekeje mu makuru hari kuvugwa hanze y'u Rwanda, aho igihugu cya Afurika y'Epfo cyakiriye doze miliyoni za mbere z'urukingo rwa COVID-19. Afurika y'Epfo yatangaje ko abakora mu buzima aribo bazaherwaho kuko ngo bugarijwe n'ubwandu bushya bw'icyorezo cya COVID-19. Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa ndetse n'abayobozi bakuru bari ku kibuga cy'indege cya Or Tambo International Airport, aho bakiri inkingo za AstraZeneca zakozwe n'ikigo cya Serum Institute cyo mu gihugu cy'Ubuhinde. Abahanga muri siyansi ndetse n'abakora mu by'ubuzima bari baherutse kunenga leta ko idashyiraho imbaraga mu kuba babona urukingo rwa COVID-19. Ikigo Serum Institute cyo mu gihugu cy'Ubuhinde cyatangaje ko kizohereza izindi doze 500,000 muri uku kwezi, zikazagera ku bakora mu bikorwa by'ubuzima bagera kuri miliyoni imwe irenga. Izi nkingo za COVID-19 zikaba zije mu gihe mu gihugu imibare y'abamaze kwandura COVID-19 muri Afurika y'Epfo bamaze kurenga miliyoni 1,400,000, harimo abagera ku 44 bamaze kwicwa na COVID-19 muri Afurika y'Epfo. Tukiri mu makuru ajyanye n'icyorezo cya COVID-19, mu gihe hari kugaragara ubusumbane bushingiye ku mikoro y'ibihugu mu gutanga inkingo za COVID-19, umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yahamagariye isi gusaranganya inkingo kuko kugeza kuri ubu bihugu bikize aribyo byatanze inkingo nyinshi, naho ibikennye bikaba byarasigaye inyuma. Antonio Guterres yavuze ko imibare yerekana ko
uko inkingo za COVID-19 zitangwa higaragaza ko hari inkingo zirenga miliyoni 70 zamaze gutangwa ariko iziri munsi ibihumbi 20 akaba arizo zimaze kugera ku bihugu bya Afrika nka hamwe mu habarizwa ibihugu byinshi bikennye uyu muyobozi kandi yanditse kuri Twitter ye agira ati icyuho gishingiye ku bumuntu kiri mu isi kiri gushyira buri wese mu kaga dukeneye ko gutera inkingo ku isi bigera kuri buri wese aho ari hose yahamagariye ibihugu byose guhangana n'ibibazo byatewe n'icyorezo cya COVID-19 bikaziba icyuho yateye bikaho bishimangira umubano bifitanye bishingiye ku bumuntu ibi umuyobozi mukuru wa Loni yabivuze mu gihe hashize iminsi hatangajwe uko ubukungu bw'isi buhagaze aho byagaragaye ko buri guhura n'igihombo gikabije bwatewe n'ubusumbane mu itangwa ry'inkingo z'icyorezo cya COVID-19 hagendewe ku bushakashatsi bwakozwe n'ishami mpuzamahanga ry'ubucuruzi bwagaragaje ko ubukungu bw'isi bushobora guhura n'igihombo kingana na miliyari 2,900,000,000 y'amadolari y'Amerika mu gihe ibihugu binaniwe gukemura ikibazo cyo gusaranganya inkingo za COVID-19 inzobere zaburiye isiko mu gihe ibihugu bikennye bizakomeza guhura n'ibibazo by'ubukungu byatewe na COVID-19 bizatuma n'ibihugu bikize bitabasha kuziba icyuho cy'ubukungu burundu iby'ubusumbane bushingiye ku mikoro y'ibihugu kandi byagarutsweho na Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus waburiye isi ko gahunda yo gutanga inkingo za COVID-19 izatuma habaho ubusumbane bukabije hagati y'ibihugu bigize isi muri rusange mu gihe mu bihugu bitandukanye bakomeje gutanga inkingo z'icyorezo cya COVID-19 uko bikunze kugaragara ibihugu bikize ku isi nibyo byatangiye gutanga izi nkingo za COVID-19 dore ko kugeza kuri ubu ku mugabane wa Afurika hari n'ibihugu byinshi urukingo rwa COVID-19 rutarageramo harimo n'igihugu cy'u Rwanda kugeza kuri ubu ngubu ibibaru kwihagaze ku isi abantu bamaze kwandura icyorezo cya COVID-19 bamaze kugera kuri 1,404,881 muri abangaba bagera kuri 2,253,455 bamaze kwicwa na COVID-19 ku isi mu gihe kugeza kuri ubu abagera kuri 1,705,957,838 bamaze gukira COVID-19 hano ku isi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziracyari ku mwanya wa mbere kugeza kuri ubu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu masaha make ashize batangiye ku munsi wo ku wa kabiri hamaze gupfa abantu bagera kuri 3,566 ku munsi umwe gusa mu ntangiriro z'umunsi mu gihe muri rusange muri Amerika abantu bamaze kwicwa na COVID-19 bamaze kugera ku 1,452,539 mu gihe kandi abagera kuri 1,623,992,995 bamaze kwandura COVID-19 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Amerika ikurikirwa n'igihugu cy'Ubuhinde Brazil, Uburusiya, Ubwongereza, Ubufaransa, Espagne ku mwanya wa 7, Ubutaliyani ku mwanya wa 8, Turukiya ku mwanya wa 9, Ubudage bukaza ku mwanya wa 10. Mu yandi makuru hari kuvugwa hanze y'u Rwanda reka twerekeze muri Myanmar aho kugeza kuri ubu ngubu magana y'abagize inteko ishinga amategeko ya Myanmar bafungiwe mu kigo cyo mu murwa mukuru kuri uyu wa kabiri nyuma y'umunsi umwe gisirikare giheritse ubutegetsi kigafunga abanyepolitiki bakuru barimo perezida w'iki gihugu Yong San Suu Kyi umwe mu badepite bavuganye n'ibiro ntaramakuru by'Abanyamerika Associated Press avuga ko we na bagenzi be bagera kuri 400 ngo babashije kuvugana mu kigo cya leta bafungiwemo kandi bavugana na bamwe mu babatoye kuri telefone ariko ngo batemerewe kuhasohoka yavuze ko ngo abapolisi bari imbere muri icyo kigo giherereye ahitwa Napdao mu gihe abasirikare bakirindiye hanze umudepite ngo avuga ko abanyepolitiki barizwa mu ishyaka ry'umukuru w'igihugu National League for Democracy n'abandi bo mu ishyaka mu mashyaka mato mato ngo baraye bafite ubwo bako ngo bajyanwa bakagirirwa nabi undi mudepite wavuganye na AFP yatangaje ko ngo ahangayitse cyane asobanura ikigo bafungiyemo nka gereza irangaye aho yagize ati ntabwo twemerewe gusohoka irika ry'ubutegetsi muri Myanmar rikaba ngo ryarabaye mu gihe abadepite bagombaga kwitabira inteko rusange nshya igisirikare cyatangaje ko cyagombaga kugira icyo gikora uko guverinoma ntacyo yakoze ku buriganya bwaranze amatora yo mu gushyingo ishyaka rya Suu
rya Suki ngo rikaba ryaratsinze ayo matora igisirikare kikaba kibashinja kuba ngo barakoze amatora mu bihe bya COVID-19 birengagije ingaruka z'iki cyorezo. Ahano dusoreje amakuru twa twabateguriye muri aya masaha, reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho. Twabwiye ko mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Manyagiro inka y'umuturage yabyaye umutavu ufite ishusho y'ingurube. Naho twabwiye ko mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo abahatuye bavuga ko bakomeje kwicwa n'inzara bityo nuko ngo nta byo kurya bari guhabwa ngo nabihawe bagahabwa bike. Hanze rwa twabwiye ko Afrika y'Epfo yakiriye 12 miliyoni za mbere z'urukingo rwa COVID-19. Reka mbashimi mwese twabanye muri aya makuru, nshimira n'abagenzi bari twafatanyije mu kuyategura ndetse na Ntwari Trezor wamfashe ku buhanga bw'ibyuma. Genda Liliane, iradukunda, mukomeze mugire ibihe byiza.